kugusabira amafaranga mukobwa wanjye Yesu aguha umugisha w'ubukire shiraho ngaho ushireho Imana imuha amafaranga humura birakemu tambuka mwigere hino nawe Imana iguha umugisha n'ubukire ndaje nsengera umugwayi watakize Imana iguha umugisha n'ubukire tuzaba umukene humura Imana imukize Yesu aramukiza wino hano gusabira amafaranga nibande bare hariya mwese murabona igikorwa mukoze erezo mu ikiganza mubwire ngo Imana izakurinda ubukene mu rugo rwawe mujye mufasha abakene niyo masengesho Imana irambye aya mafaranga uzaba umukire ntuzongera gukena Imana igukuye ku gasozi umaze igihe kingana iki mu bihuru nari maze imyaka 3 aba mu gihuru abana wabanaga n'abana babiri munene agenda mbajugunya mu miryango ngera kubasura nkahita mbata nkigendera nararanaga n'umwe mu gihuru uriya twari turi kumwe imyaka 3 yararaga n'umwana mu gihuru aya mafaranga ugende urye ushira inzara Yesu arakubohoye nawe udukurikiye kuri kamera niba inzara yarakuriye ukabuzi ko Imana ikura kure uzadufasha uyu mubyeyi tumushakira inzu yo kubamo Imana izaguha umugisha mama aya mafaranga yose na yawe abakoze iki gikorwa duhereza Imana amashi menshi ugende wishuremo inzu ubemo Yesu arayaguhaye aya ni amafaranga yawe Imana inyeretse umugabo yaragutaye agutana abana 3 wararaga ku gasozi Yesu aguha umugisha kadukomera Imana amashi menshi cyane dore baguhaye nako kuyatwaramo shiramo ntihagire umukurikira ariko niba bayaguhaye ntawagukurikira yashiremo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibaha umugisha mwinshi wari uzi ko birakubaho ntabwo nari mbizi ngo ikitate Imana ya hano ndumiwe numijwe n'ibyo nabonye hano Yesu ashimwe funga yose yatsindagiremo yamuhereza tsindagiramo naye mu izina rya Yesu ma Yesu aguha umugisha tsindagiramo funga kadukomera Imana amashi menshi akira ninde waje imbere yawe wa Mana we agataha atakubonye wa aya mafaranga yose turayaguhaye ugende wishura inzu ntuzongere kurara ku gasozi uryame usinzire dore iki gikapu cyuzuye amafaranga waraboze mbango umubiri wanjye waraboze kubera kurara hanze mu bihuru n'umwe umubiri we wari waraboze kubera kurara hanze mu bihuru duhereze Imana icyubahiro ko tukwize Imana idukoresheje tugafasha umuntu nk'uyu akira ibaga yawe igicarire kandi ninsoza amateraniro unsangiye muri office nayo bashize kuri telefone nyaguhe sibyo boye na data tugomba gufasha abakene niyo masengesho Imana yumva ibintu byo guhanura ibitangaza tudafasha babaye ntacyo byatwira gute byatumarira mu ijuru turandikishije kandi umuntu wese utanze tazahure n'umwuka w'ubukene mu rugo nawe udukurikiye uyu mudamu akeneye kubona matera akeneye kubona ibikoresho byo mu rugo n'abakarya gateka Imana iguha umugisha turaza gushaka nimero tuyishyire hasi tuzagufashe kandi tuzabikurikirana kugeza uyu mudamu tumuhinduriye ubuzima sibyo kadukomere Yesu amashi menshi kuwa kane uzaze hano ndabizi hari abantu bazagira umutima badukurikiranye bazagufasha mama kuko inzara iraryana ibaze abana kurara hanze mu gasozi n'umwana imyaka 3 ngo umubiri we wari waraboze uwagira imyenda akagira ishuka yabituzanira kugira ngo kuwa kane tuzamufashe kuwa kane tumuremere tumufashe erezo umuntu mikrofone numva ari cyagiye kuvuga kuwa kane nzamuzanira 10,000 n'igipande cy'igitenge
kuwa kane bazakuzanira amafaranga 10,000 mu izina rya Yesu. kuwa kane nzamuzanira igitenge. Azakuzanira igitenge ugende use neza usirimu. Katukomera Imana amashi menshi cyane. Tuvugirize Imana impundu. Abakoze iki gikorwa mwese Imana ibaha umugisha. Aya mafaranga yose murunzemo hano kuwa kane nzamuzanira kuvureri yo kwiyorosa. azakuzanira kuvurori yo kuryamamo ugende usinzire. dukeneye no kumuha matera. Umwuka w'ubukene turawirukanye mu izina ryande rya Yesu. Haleluya. Amen. Twasindi kubgaho. Eh. Kuwa kane nzamuzanira amabase abiri yo kogera. Kuwa kane azakuzanira amabase abiri yo kogeramo ugende usirimuke. Nanjye kuwa kane nzamujyana muri saro agatsatsi gase neza. Aha. Uzashake sariri VIP. Uyu munsi Nanjye kuwa kane urarara he? inkweto. Ngiye gutaha. Yes, agomba. Urataha he? Nararaga mu Nanjye kuwa kane Yararaga mu mashamba. Kwishuriye hoteli urarara uryamyemo ugasinzira mu izina. Ndava hano ngutwaye nkujyane muri hoteli uryame usinzire mu izina rya Yesu. N'umwana wawe umuzana. Wumvise? Yego. Katukomera Imana amashi menshi cyane. Amen, amen. Kambanze mvugira. Mujye mufasha abakene niyo masengesho yabera. Kuwa kane nanjye nzamuzanira amakanzu abiri. Azakuzanira amakanzu abiri ugende usirimuke mu izina rya Yesu. Mbega si icyubahiro cy'Imana. Yego papa. Nanjye kuwa kane tuzavugana na madamu tuzamuzanira imyambaro. Bazakuzanira imyambaro. Ngwino nguhesha umugisha papa. Ngwino hano. Imana izaguhe buri kimwe cyose kuko gufasha umuntu ubabaye nk'uyu. N'amasafuriya yo gutekamo arakenewe. Ntawayirondora. Oh. Imana iguha umugisha. Muhereze microphone. Humura mama. Babiteye agahinda. Mwene data nubona uryamye ukasinzira uzajye wibuka ko hari abababaye. Azakuzanira amatora. Komera Imana amashi menshi cyane. Azamuzanira amatera yo kuryamaho. Mbega tuvugirize Imana impundu. Dukomera Imana amashi menshi. Kubera ko Yesu agatabara abarushe. Agatabara abarengana. Bakuzaniye amatera yo kuzaryamaho mama. Haleluya. Namaze imyaka myinshi. Reka nzana akana kanjye turi kumwe hano. Arihe? Ayi. Uyu mumama nge nakazi mfite nta bushobozi ariko nge na mama twabaye mu nzu imeze gutyo yaboze. Imana ingurira inzu ya $8,000,000 ubu ndayifite mu cyaro. Nanjye nzamuzanira 5 kuko ndi umushomeri kuwa kane zabizana. Murakoze. Yego. Yes, aguhereza umugisha. Naye nongeye gushimira Imana. Nta kazi mfite nakoze gisida ariko ndi kugerageza nkivuza ariko nta kintu mfite cyo gutanga. Ma telefone azagure simu. Ngwino baguhereze telefone. Mbega dukomera Imana amashi menshi. Yes, aguha umugisha. Mama. Akira telefone. Enda. Ugenda ugura agasimu kadi. Mbega twakomera Yesu amashi menshi. Oh. Shareka mabwiri. Tutarara hano mutahe. Ndumva ubu nakura koti ngahanura. Ndumva nahanurira buri muntu agataha yemeye Imana iri hano. Tera haleluya. Zeya mama sete. Yego. Abantu batashe kare barahombye kabisa. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba. Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Katukomera Imana amashi tuyivugirize impundu. Tera haleluya. Haleluya. Nanjye kuwa kane mwemera ibiro 5 by'umuceri nzawe. Azakuzanira ibiro 5 by'umuceri uryo ryama. Amen. Nanjye kuwa kane
nzamuzanira 3,000 nibwo bushobozi Imana izabimfashije. Imana iguha umugisha. Nanjye kuwa kane nzamuzanira amasafiriya 2. azazana amasafiriya dukomere Imana amashime. ndashaka 1,000 cyo kumugurira simukadi kugira ngo aha n'agasimukadi karabonetse dukomere Imana amashi. Mbega Yesu n'umwami tumuhe icyubahiro. Ariko Mana we ariko Mana we haleluya twaragwaye uradukiza tubuze oyo waratugaburiye mu butayu waduhaye amazi nitwigeze kubura ibyo kwambara. Ariko Mana we waraturengeye. Dukomere Imana amashi tujye kwicara. Reka mbasabe ikintu kimwe, mwebwe mwasigaye hano ndabinginze kuwa kane muzazinduke. haleluya Amen. nanjye numvishe mwamukodeshereje hoteli nari muzaniye robe de nuit. Akuzaniye robe de nuit yo kurara. Mbega duhereze Imana amashi menshi cyane. Akira aka nako kuryamamo n'akabasirimu bambara urumva uramera neza. Mbega dukomere Yesu amashi menshi cyane. Oh riya mama sete. Nagira ngo mbaze Kigero nimba afite umwana w'imyaka 10 cyangwa hejuru ambwire. Nimba afite umwana ufite imyaka mu kigero cy'imyaka 10 cyangwa hejuru ya. Ufite umwana ufite imyaka ingahe umukuru? Arayifite mama. Tuzabonana kuwa kane nico gitenge bazamugurira zakizana nk'imodoka. Uya zakudodera igitenge mu izina rya Yesu dukomere Imana amashi. Ko nzamuzanira amakanya 5 kuwa kane. Azamuzanira amakanya yo kujya akoreshamo ariko twakomera Imana amashi menshi. Wowe nanjye kuwa kane nzazana amasare n'amafusheti. dukomere Imana amashi mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha. Kuwa kane nzakuzanira igitenge. Azakuzanira igitenge ugenda usirimuka use neza nk'abantu. Nanjye kuwa kane nzamuzanira inkweto. Nawe azakuzanira udukweto. Mbega Yesu n'umwami tumukomera amashi. Reka mbabwire Imana yarampamagaye. Wambara kangahe mama? Ndamwemera gikotoro. Nawe mwemereye gikotoro yo kwisiga. Dukomere Imana amashi menshi cyane. Nanjye mwemereye amashuka. Aha mama kwemereye amashuka ukaje uryama ugasinzira. Mbega twakomera Imana amashi menshi cyane. Akira nandi agakapu kuzuye yabuze nahajya. Funga papa Yesu aguha umugisha. Ndogo yange Imana iguha umugisha. Ayo mafaranga uyabiki. Agakapu mwakujuje amafaranga. Imana ibaha umugisha. Akira. Reka dusenge. Muhaguruke ingo sister muhereze microphone. Haleluya. Amen. Nanjye umuntu Imana impaye kumuha amasafuriya 2. Nawe akwemereye amasafiriya 2 kuwa kane. No kuzashaka imodoka imutwaza. Tuzashaka imodoka tumwimure nijuru ribone ko twakoze igikorwa gikomeye mu izina ryande. Abapagani ntibazaturushe gufasha abababaye. Sireyi Queen ngo ziturushe gukora imigisha natwe tubibye mu bwami bw'Imana. Nanjye kuwa kane nzamuzanira inkweto n'akawunga. Azakuzanira inkweto n'akawunga mu izina ryande. Reka mabwire.